Gusobanukirwa uri kwirirwa urya hano iki nta n'isoni agira rito, ndakwiyamye. Ubaye iki se kandi? Ubaye iki se wowe ahubwo? Byagenze bite? Byagenze bite si bike? Nese uyu mwana wazanye no kwirirwa arya? Ari iki se ahubwo ko ataranya? Nese uri kubona atari kundira amapera? Sinabaguriye amapera se? Sinabazaniye amapera? Amapera si iki? Nese uri kubona atayamaze? Yego ko Mana nyagasani, ayawe ari mu nzu. Ari mu nzu se hirya. Erega nushaka ubyakire. Ubyakire si Ba bantu bose narababajije ko mama we atigeze aza kumureba, barambwira ngo ntabwo yigeze aza. Byakire, ejo si kuwa gatandatu nzana no kumugurira imyenda, kandi nawe nzakugurira. Tubuze ko nari nakubuze muto, ariko simba nk'ubwo wari wagiye he? Ariko ubwo nta soni uba ufite, nta soni. Uzi ko nabuze n'umuntu usigarana umwana? Uzi ko nabuze n'umuntu usigarana umwana ngo njye guhaha? Usigarana umwana? Toka, genda. Nese njyewe uriya Ko mwana wigize ndamushinzwe. Isadunda barya gusigarana. Uriya mwana ndamushinze se? Ndamushinzwe njyewe? Nta soni se nk'ubwo ubona wari Mu gihe uriya mwana ahari, ntabwo nzagaruka muri uriya rugo kurya umwirerero. Dore aho ngaho ni kwa Korodina, ndahara. Ninde ukubwiye ngo umushyire mu mugongo? Ntawe ndera, ntawe ndera. Niwamuturumukanya yarakwiriwe uramuzana. Wowe ejo bundi ntabwo wari Uriya mwana uruhinja. usigaye mundutisha wamutoraga. Wowe ejo bundi ntabwo wari uruhinja. Va, ay, kwegera isadunda hara mu bigo. Togera, togera utahe. Ko kobwa. Oui. Mbabarira umbwire, ntitoroshoboye ubirasi. Gasha nawe mba nananiwe, mba ndi kwikoraho. Ese ubu uzasirimuka? Njye nzasirimuka cyane. Ese wakwicara nkakubwira ko mbona umeze nk'ugiye se? Iyi ndagiye neza, uri kubona nari ku isoko gusa. Ugiye he? Byari hirya hari umushuti wanjye kureba. Ariko ugira ukugu. Ese ugira ngo Ese nicare kuba hano? urugenda we. Nese ugira nicare hano nkora iki? Yego, mwamicara aho nkubwire. Nicare hano. Si ubwo uzashobora gusirimuka ko abasirimu batajya bazerera? Utajya wazerera se wowe utagiye Harya wazerera. Agafone kawe karapfuye? Yego sha, ahubwo se wanayemo akandi? Aya genda. Cyane amakandi. Pacifique yambwiye ngo azaza vuba. Yego, noneho naza Tuzahita atanzaniye twimuka. telefone, yego. Yambwiye ngo tuzimuka. Ngiye kuba umusirimu, noneho ngiye gusubira ku cyangwe. Ngo yabonye udufaranga azatwimura. Sha, ndasa nabi pe, naze andi makanda. None se ubwo uragiye, twari tugiye gutangira guteka, hanyuma ngo umwana asange byahiye. None se ubwo uraza ryari? Ntabwo ninda ariko. Wamwihoreza ukamureba nimugoroba. Sha, waretse nkagenda Kandi kuko nimugoroba ndadakunda. nabwo uragenda bukakwiriraho. Oya, ntabwo nzongera asubize, ariko ko nawe mwana mwiza. Ariko buretse Pacifique araje agutimbagura iminsi 2. Oya, ntabwo babikora, bro wanjye ndamuzi. Aha. Ntabwo Araje yabikora. muzarwana noneho. Oya. Sinzabaki. Uriya ni inshuti yanjye, ndamuzi, ntabwo yabikora. Uzi ukuntu ugiye kugenda? Ngiye basi siga umpatiye ibirayi basi. Mana yanjye, nawe rero. Ibyo mba wabyogeje? Ii, N'amasafuriya? Ma, byose byose. Ngaho genda ubanguke. Okay. Ubanguke, nanjye ndashaka kugira aho nigira, urumva? Kandi nindinda kuza kuguhiga, ariko buretse byakemutse. Ubwo yanyemereye ko atazasubira i Kigali, umva araje azakumpanira ibyo wigize maringaringa. Ako Anita, Ani. Ndi ntabwo ujya ukumbura mama wawe? Mama wacu kawuda ubu byose kandi ubivanye. Ngaho genda, genda, ndaza kukubwira. Genda se, sarumbwe ngo uragiye. Uretse nawe. Nese ko utangiye kurira? Mba nkumbuye mama, igihe mba nkumbuye mama. Ngaho ugenda, ndaza kukubwira, uzajya kumureba. Ngaho wikomeza kurira, sibyo? Cyangwa wabishije leta njya kuzana nuza. Ahubwo nujya kuzana Muhire ubaze tica w'igihe bazafatira amanota. Si ubwo uzamuhembara ko asigaye abyumva kubi? Uziko mwarimu we yambwiye ngo byaraje, yamenye ubwenge, asigaye anavuga ku ishuri. Cyamufitiye agasiripurize nyine, uzamugurira akantu, uzakagira n'icy'icumi, uzamugurira akantu ariko disi uzamuhembe. Nzakamugurira. Bayi. Ubanguke ntunyicire gahunda. Yego. Umwana ko agenda cyane we. Ye mwa ngwino nkubaze. Nyine urabona ukuntu ngana uko nguko ndi umwana. Ubu uri mukuru cyane se? Ubu ntabwo uri umwana? Mbwira ibyo ushaka kumbwira, ngende kwigendera. Nutabimbwira vuba ndigendera. Se ko mbona usuzugura? Ugusuzuguye se? Uransuzuguye se? Uravuga ntabwo uvuga. Ese wowe usuzugura n'umuntu utazi? Ese ubu usuzi ngiye kubaza iki? Nterese uravuga cyangwa ntabwo uvuga? Ngaho nyibwirira. Ari hirya mwavomeraga hari ubwo bakihavomera? Bakihavomera? None se uri kunyoboza uri nkande wowe? Urabona n'igihe umuntu uri mu muhanda uri muri iyi nzira njyenyine ku buryo uzi ukambwira ngo yemwa ngo unyoboza ngo mbwira ngo iriba. Iriba n'uyu nguyu ni umugezi, uyu ni umugezi. Aha gute uzi unyoboza wowe? Uvuye. Ntabwo nkuzi. Uyobora abuzi? Nese wowe ndakuzi mwana. Ndakuzi koko. Mani wambwiye. Mfasha umbwire basi. Mbwira niba bakihavomera wenda wigendere n'ibyo nshaka kumenya. Babwira bakaza bakakurangira. Nigendere. Nta kindi kintu ufite kumbwira warasoje. Twajya ngo ntabwo uri ku isi. Ntari ku isi se urabona ndi. Turi kuvugana uri mu isi ndi mu ijuru se. Nshaka undi ubaza undi. Kuva nkubwire. Dore uriya ni umugezi, uriya ni umugezi, igishanga cyuzuye imigezi. Shaka undi ubaza njye utazimereza. Nabaye ikibazo. Urashoboye mama we, ngaho agenda. Dukundaga iminsi. Nari nzi ko ibintu biba i Kigali. None no mu cyaro byarahageze. Imana injye imbere, ibi ntabwo byoroshye. Mana Nyagasani ko mbona hano hantu hahindutse. Ibi ni ibiki kuko ndakora iki? Ibintu birangwa amahoro. Yesu wanjye, n'amazi yaruzuye. Simbizi ko ibintu biri buvemo. Ndakora iki ubu? Ndakora iki? Mana we. Mana. Umbabarire pe, nta gisubizo mfite. Ubusa umwana wanjye ariho koko? Ayiwe mana we, mbabarira inzozi ntizizaba impamo we. Umwana wanjye we, nanjye ntago ari njye mana, ntago ari njyewe, ni ubuzima bwatumye musiga hano. Mana we, mana we, mana we, umwana wanjye we, umuhungu wanjye we, ukuntu wari wangiriye neza we. Mana Yesu we, namuwe we. Mana nuramuka umwana uyu mwana wanjye nzagushimira we. Mana nzakwimana, sinzi ikintu nakwitura, sinzi ikintu nakora we. Mana we, umwana wanjye we. Yesu we. Mbabarira mbona umwana wanjye we. Isi we, mbega isi we, mbega isi, mbega isi we, isi irambonye we, isi irambonye Nyiringabo we. Umva ma, umva. Numva iki kandi? So tumaze guhura mu kanya. Si wowe? Ni njyewe. None se ushaka iki? Ushaka iki ko ngende kwihuta mu njyewe? Wambabariye wakabyara we, wambabariye ukanyumva. Mana, nkumve se iki nama narangije. Sha reka nkubaze. Sibyo? Se wanyumvishe. Mbabarira unyumve wakabyara we. Kawambwira ndi kubona umutwe wawe utaye pe. Aho ugenda genda uracyari hano mu nzira koko. Ese wabaye iki ko mbona umva nyine nkubaze n'akantu gatoya. Ngende kwihuta mbwira ibyo umbwira nigende. Utuye muri ibi bice se basi? None se wahereye mbona nguce nguzengurukaho hano. Uri kubona natuye hano, nuye hano. Ariko uri n'umushyitsi ahantu wenda ukaba wigendera. Ndi umushyitsi hano rero ukaba ubona ameze gutya. Ndi hano ni iwacu no kavukire mbwira. Ngo mbwira mata. None se wambabariye ukamfasha? Tukajyana iwanyu ukama ku mazi yo kunywa. Sha. Cyakoze ndi kubona ibibazo ari byinshi muri iyi si. Wamaye ku mazi yo kunywa. Ese hano nta kintu na biswi irimo. Biswi isa n'ikibazo, biswi si ikibazo, biswi yaza kuboneka. Wewe mfasha uze kumpa umwanya tuganire. Muzi umuntu yibereye mu bibazo bye, intinde kuna amazi. Watugera. Urakoze. Bruce we, njyewe ariya mafaranga ni menshi, uriya mukecuru ntabwo yazabura kuduhiga. Wowe genda ubure ubu ngubu ngewe nagiye nabisoje. Uzimire neza. Guma ahangaha ntuzanire amazi hano mu gipangu. Oh, ese ariko narakubwiye byawe twe twabonye kuri bubanguke. Simbangutse rwose sitaje zagira ngo njye kuzana umwana. Uretse ko uyu munsi abana batinda kuva ku ishuri, ubundi ntabwo batinze koko. Ahubwo byahiye. Ubuse byaba bitarashya byakwigira we. Ugiye kunywa amazi? Inkoko ariya meza ye wayagiriwe ahangaha. Yewe n'umuntu ugiye kuyashyira. Mbese umuntu we ukamuha amazi mabi? Ntabwo muzi, biramureba. Ntabwo umuzi? Ari ese uwo muntu? Ari hariya inyuma y'igipangu. Hanyuma ugafata amazi ugasohokana hariya inyuma. None se nari gufata umuntu ntazi? Genda umubwire azanywera amazi hano. Ku buryo ushobora gusohokana amazi hanze? Kuko nsigaye nk'ububaka njyewe. Muraho neza. Yarayihindura amazi. Uretse si yashyushye. Ashyuha mu biki se wavuga? Ese uwo mukobwa yarakuzaniye amazi hariya hanze. Ese yari ntabwo yari kumanuka se. Yiyicarire rata uniruhukire. Yego kumana ariko se ko. Njye ubwiye. Ko njya ngira ngo wabaye mukuru nkaba mbona ukiri umwana ko. Ntabwo umuntu ngo yicare yiruhukire ugahita wicara. Ejo bundi wazanye umwana none nanjye nzanye umumama. Oya se. Mbese ko uza kumuzanye ngo yinywere amazi. Yinywere amazi rata. Ese urabona atari umumama? Akira murakoze. Yego ntawe reka nzane ibiryo tunyereye. Ibiryo byahiye. Ako nisanga ahubwo. Ntacyo turabategereza. Genda ariko wajya ukajya kuzana umwana. Saa sita zageze. Ariko bya bindi byawe ujya ugenda wasanga batarasohoka ukamusiga. Usanze batarasohoka ukamutegereza iminota 2. Nta kibazo ibyo ntuzongere gusiga umwana ngo amanuke wenyine, nujya usanga batarasohoka ujye umutegereza. Yego. Ntabwo batinda. Sawa. Muzanire n'ayandi. Mumeze mute se muvuye? Mumeze neza. Kuriya ni murumuna wanjye. Yarananiye. Kuri uyu mubonye aba yikubita aca. Ubu ngubu twari dufitanye gahunda ngo arajya kuzana umwana ku ishuri. Yagiye mu gitondo. Ndebe muhuriye he? Duhuriye epfo iyo ngiyo. Ndabona umeze nk'uwananiwe. Nananiwe nabi. Akaracyari umwana. Oya ari gukura. Ari gukura rega twagombaga guca ubwenge mama wacu aradusize. Na papa ubwo yari yigendeye. Sigara ari njye na musaza wanjye nkurikira na kariya. Kangana iki se? Ari uruhinja. Nawe mu gitondo sinjye wabonye ava. Yarandembeje ngo akumbe ngo aba yumva ngo akumbuye nyina rega aranarira. Ya mwana afite amakare menshi. Ndabuze icyo gukora ndamubwira nti genda. Nigenda ujye gusura bagenzi bawe. Uzi kugira ngo ajye kunyemerera kuza kunywa amazi. Niko yagenze nahendahenze. Umva niko yabaye. Ubu yarari kuvuga ngo ntayamuhera hanze se ngo hari ubwo muzi. Nawe ariko umuntu utazi uhera umuntu amazi nyuma y'urugo. Nundi kandi ndabona unasirimutse. Ndasirimutse wa muntu. Ese ko mbona umeze nk'uwananiwe? Ndananiwe maze iminsi. Maze iminsi naha? Maze iminsi naha. None se ko ntajyaga nkubona. Cyangwa nuko nigumira hamba umva baba banzengereje nyine buriya ni abana. Ngo ntabwo ukunda kugenda? Ntabwo nkunda mba ndi ku rugo. Mva hano ngiye guhaha hari gasaza kanjye kaba hariya i Kigali. Iyo katwereje amafaranga ubwo ni njyewe mukuru. Ndagenda nyine nkajya guhaha hanyuma nkigarukira hano. Uriya niwe wirirwa agenda agenda agenda. Cyakora inyota yari inyishe pe, mugize neza. Numvaga nta mwuka. Nuko nyine gutura ku nzira niko bigenda, uramira abantu. Hari igihe ngo agenda bagiye kuzana umwana agaciyo akigendera. Iriyo ya myaka niko iba imeze ahanini. Buriya rero iyo mvuze irira ritarigera tugatemba. Arira kubi, ararira akihereza akigira, nkamwihorera nyine nkavuga naho arazakura. Iyi naho hasi hamaze iminsi ingahe? Hamaze iminsi 2. Iminsi 2 yose? Hari abantu bo mu muryango wawe? Hari abantu bo mu muryango ufite inaha? Abantu se? Abantu nabo. Waje mu bikize. Ukorana na ba Karori se muri wa mushinga hariya hepfo? Hari umushinga waje hano hepfo. Nkaya mbona abasirimu baracaho ngo bajya kureba iby'ibishanga. Oya. Ubwo nari ngize ngo nibo mukorana. Ibyanjye kari birebirira. Ibyawe ni birebire? By'inaha se? Iby'iwacu byanzanye nyine. Iwanyu se nihe ngo numve ko hari umuntu mpazi? Iwacu uri i Kigali. None waje kugura ubutaka? Iwacu ni i Kigali. Iwacu ni i Kigali. Ariko naba numbaye nanjye hari akarima nshaka kugurisha. None ukuntu bimeze? Urumva kera nyine hari ukuntu ntameze neza, nari mu buzima butameze neza. Guhura n'umuntu w'umutipe abanteye inda, bimubwiye abanyiciyeho. Nza kubyara uwo mwana, uwo mugabo muhamagaye numva nimero ye ntigicamo. Ubuzima burankubita nari baranyirukana, umva mera nabi koko. Ndangije ndavuga ati rero ubu nta kundi kuntu byagenda, ntabwo uyu mwana namwica, nta kintu nakora, reka ngende nshaka ahantu naba mushyize, wenda Imana iraza kugira gutyo, wenda yakisha umuntu w'umugiraneza amutwara abe yamurera. Wamusize kwande? Namusize ahantu ariko nabonye harahindutse Mana yanjye. Harahindutse, inzira zarahindutse. N'ahantu bavoma icyo gihe igipangu kiri hafi ndavuga igipangu amazu ukuntu Yego komana uzi ko ari umwana we mwari muzi ko hano harimo umwana uri kurira Mana yanjye. Yewe mwa nite nitwa ndese nitwa Muhire. Nibabowe ninde wakuzanye hano? Mama. Wasize umwana? Wasize umwana w'umuhungu. Reka ubwo se hashize igihe kingana iki? Hashize nk'imyaka 4. Sinzi rero ukuntu uwo mwana nzamubona pe. Niba nzamubona. Ko mwaje? Ko? Namenye. Haje na Muhire. Biteze. Umeze ute mwana wawe? Nese ko wicara ese wasuhuje umuntu ariko Muhire. Uraho ye mwana. Amakuru. Ese ukomeye. Haguruka. Reba banki ya ntuze imbere yacitse. Ntacyo ndakamukoreshereza. Imashini yacitse. Ese wajya wambara umupira Muhire? Nsanze nsanga yawukuyemo ari gukina na kwirira. Akira mwari. Mwarurira ibiryo yiriye. None se ngo muracyari hano akora iki? Agiye kugenda. Aragenda. Gusa mwakuriye. Nukubwira. Umwana musiga aho ngaho ndagenda. None Imana yagize gutya mbona irangobotse, mbayeho neza, iranyunganira mu bintu byose nakoraga, mbona ibintu byose nakoze bigenda mbere bimeze neza. Ndavuga ati washakisha ukuntu najya gushaka wa mwana, ariko sinzi pe. Ariko ubwo wagize umutima wo gufata umwana ukamurambika ahantu ukagenda, njyewe uzi ko nari nzi ko wamusize ku Oya. Hari umukecuru ufite amazu abiri, imwe itagira umuryango. Kuko uko byagenda kose njyewe nari nshonje cyane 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 pe. Ugende ubaze mu bantu batuye hariya hafi, babaze nimba hari uwamutoye. Ariko si ubwo ubundi waramutaye biremera? Naramutaye kuko abantu benshi buriya aho kugira ngo umwana apfe nabi, buriya wagenda ukamutereka ahantu ntabwo ashobora kubura umuntu rwose uza akamwandurura. Ibyo urabitekereza, umutima wawe urakwemerera, urahamusiga uragenda. Umwana wanjye aba akiriho. Genda rero, ihute, genda ujya kubaza ba bandi batuye hariya hafi ya Yesu we. hariya. Ko ngwino werekeze umushyitsi wawe. Murekeze, nta muzanye, namuherekeze yewe, ntabwo muherekeza sha, ntabwo azi inzira yamuzanye se. Njye ngiye kwibira, ndashonje, nshaka ko muherekeza. Ntacyo byaba bitwaye. Nshaka ko muherekeza. Ko Karame. Kobwa. Karame. Ngwino nkubwire agashya. Byagenze bite? Barumve, uriya mugore mwavuganye ngo iki? Ese ko twahuye akanshingaho nifite ibibazo byanjye? Ese uba ufite ibihe bibazo koko? Ariko igihe Shana, cyose si uba ibibazo ufite ibibazo. byabura wowe. Umva nkubwire, yakubwiye ngo iki? Nta kintu mwavuganye? Yambwiye, yaje ambariza hariya kunoza kuri kariya karobine kacu ngo nimurangire ngo umugezi ngo hano hafi. Ndangije nayo ndamwihorera nyine, ndangije ndigendera, ngarutse musanga hariya mu nzira, ahita ambwira ngo tujyane mu rugo njye kumuha amazi. Ku Mana yanjye! Ndagenze. Uzi ko kiriya kigore aricyo cyataye umwana? Uvuze? Kiriya kigore nicyo cyataye umwana. Ngo uriya mugore niwe wataye uriya mwana? Ceceka. Ku Mana yanjye! Ntawe. Uzi ko abagore banatinyuka? Ntawe tumuha. Aribeshya akanaza akicara hano nkanamuha amazi. Ntabyo Yarafashe azi. uriya mwana akamuta. Ntabyo azi. Mana yanjye! Ntabyo azi. Muhi, ngwino Mwihorere. hano, ngwino hano, ngwino hano. Oya, uyu mwana mwihorere, mwihorere, mwihorere. Wamaze kurya? Warangije? Mwihorere, mwihorere. Ntabwo yancika. Ese ubwo ugiye he? Garuka hano. Ntabwo ncika. Garuka hano nkubwire, ariko ntukihute mu bintu byose. Mbese uri kumbwira njye mbabarira, uriya mugore yarasize umwana hano, yaramusize none. Hanyuma muntu uza ugiye mu kumugira rutoki, ute? muntu Ugiye uza mu bishanga. Ugiye Uzi ko kurwana abagore nawe se? Arambona, ntabwo acika, ntabwo acika. Buretse nivuganire na Muhire. Muhire, nkubwire hafi. Umva, ndamuzana ko ndamucurika ukuzima ahubwo. N'iki se? Ntabwo agenda. Ndapfuye pe! Ncara hano, ncara hano. Aha, nshaka kumenya rero ni ibiki umaze kubwira Nita? Ni ibiki, ni ibiki numvise? Ni ibiki? Mbwira, mbwira, ni ibiki? N'ubundi wakigora nyikubona, nabonaga ko wataye umwana nyikubona, sinzi impamvu nabyiyumvishemo. Iki kigore cyakubwiraga ibiki? Sekura nkubwiye ibyo yambwiye mu ibanga. Mva kubwira, mva, sinshaka kubyumva. Umuntu uzi ko abagore bashitse isoni nani, isoni kikakiraza kinyaka amazi kizi ibyo Mureke ariko, cyakoze. Mureke. Ariko se ndamureka iki? Ndamureka iki? Reba umwana, aritwe twamwitayeho, iki cyaragiye kimujugunya mu ntuzi ko nta n'isoni cyane. Mwamwitayeho? Ziba se nyine, nta n'isoni, mva, umuntu ntabwo ava hano. Umwana bamwitayeho? Ntabwo ava hano. Twaragiye tumwitaho arakura, ariko kiraje kibereye. Ndashaka iki? Waragiye ukamujugunya mu Ibyo se gishanga. bikubajije kandi? Mu gishanga. Kereka nibyo, ibyo numvise atari byo. Ibyo numvise ntabwo ari byo. Umwana wanjye Ntabwo ari muramufite byo. se? Umwana wawe? Nimwe mufite? Umwana wawe urabyara ko kimeze? Wowe urabyara? Uzi ko kubyara bimera? Nta n'isoni. Hanyumvira umwana wanjye. Uranatinyuka ukavuga ngo umwana wanjye. Ngwino hano nawe. Ngwino hano. Urajyayo utararangira. Ngwino hano, ngwino hano. Yego mana yanjye. Ngwino hano. Ariko ko nawe rero nkoreye ishyano. Nkorera ishyano ariko rihe? Nkorera ishyano rihe? Wamuretse akigendera akajya kubaza ibijyanye n'umwana we. Kereka nimba wenda. Muhire, Ufite amakuru se? Mama, uzi ko tike yatubwiye ngo tuzaze tureba ko dufite imbyiro, ndebera ko nyifite. Nta mbyiro ufite mwana wanjye, ko ninzajya mba nta rujya unkarabiriza umwana, urumva? Ariko twese mufite umwana mwiza. Siko abagore batanashirika isoni. Umwene. Nanjye yiyoza uyu munsi, ejo nawe ujya umwoza, Nta sibyo? mbyiro ufite. Nta mbyiro afite. Ceri igiye gukuramo woga, sibyo? Murekerega, nta mbyiro afite, ndekera umwana ariko. Ega mwarimu nongeye nsanze yamukubise yambona. Yego mana yanjye, reka nta kibazo. Iki noneho kibaye kiwe. Muhi. Ka uhise kandi abaye iki? Muhi. Yesu we. Ubisobaye. Uretse. Ni muhire wanjye. Aha. Ikindi kintu urenzaho ni birabaye iki? Hoshi igenda, ndekera umwana, hoshi igenda. Ugira ikintu wongera kuvuga. Umva nkubwire, utwo ngiye buriya nari nakwihoreye nkureba. Njye nari nzi ko nta kintu ndi buvugane nawe, ariko umunwa wuje. Ese warebye umuntu uri gukomanga? Wagiye gukingurira uwo muntu? Uyu mwana azankoraho. Uyu mwana azankoraho. Basibite se? Subi umamagara we. Uraho neza. Uziko nta kintu uzaniye. Nabazaniye ibintu byinshi. Ese bite se madame? Wa mwana se mwayagaragamo mumamagara ari he? Araryamye. Ese genda ubike igikapu cya musaza wawe. Wowe bije byose urabarika, ntiyarari kurira do, ntiyarari kurira, ntiyari yabaritse. Sinababwira ngo ni umwana we. Cyakoze. Wamubonye se Muhire? Shambonye yarakuze yarabaye ikigabo. Yabaye ikigabo cyane. Umeze uteze? Nta amahoro kabisa. Ese ubwo ibanza ukaniyambura? Oya. Ariko noneho si uburebure. Hamwe ariko niko namusigaye musa neza. Uyu nguyu se yasigaye arya iki ko mbona yabyibushye? Cyarabyimbye wagira ngo baragira. Nabyimba se sinjye hano ugira uteka. Amafaranga mboherereza shandi. Ntacyo mbuza hano. Nzacyakora no amfasha. Ndabona musa neza. Wadufashe neza. Uyu mumama se gute ko namumenya? Ariko uzi ibibera. Wikivuga. Uravuga uvuga iki? Oya. Umuntu se mwamurakari. Yewe uyu mukobwa azankora. Nambabariye ko nanjye atari njyewe. Uvuze? Ntabwo nabasobanuriye. Turakubabariye iki se madame? Hano nayo nayibabwiye. None uziko n'abantu batagira isoni. None sister byagenze gute? Uzi ukuntu byagenze? Uyu mugore yataye umwana Nyakarere. Bamutaye ndagenda ndamutora. Ariko ngiye kubona mbona ahururanye n'umwe. Byabanje ngo aje kunywa amazi. Amazi arayanywa aragenda. Umwana ntavuye ku ishuri. Uyu nkimubwira ngo uriya mugore wazanye yataye umwana, ahita yibuka ko Muhire nahamutoye. Ahita abarika none do. Nose madawe we niki kigaragaza ko umwana ari uwawe? Umwana se, umwana ni uwanjye. Niki cyabikweretse? Umwana ni uwawe. Umwana ni uwanjye. Ikintu cyabinyeretse nyine afite ikibibi hano. Ikibibi n'abandi bakigira ajya dushakire n'ahandi. Ariko ko umwana ari uwanjye mwamaye umwana wanjye. Ko n'ubundi kugira neza mwabikoze, Imana ikazabahemba mwamaye umwana. Ntawe tuguhaye hoshi igenda. Njye simbyumva rwose. Umwana wawe ubonye neza n'uwawe. Umwana ni uwanjye rwose. Umwana wanjye ni uwanjye yitwa Muhire. None se ko batigeze bavuga izina? Ko batari bakanarivuze, ko namurebye. Nahereye kare mvuga ngo ntabyo muhire wavuze. Nabivuze. Wahamagara ati Anne, urabona ko kuri iyi saha harimo abantu bakiri abagome. Umuntu muzima arifashe ataye umwana hariya muri ruhurura. Ariko ko ari ubuzima. Ubuzima nibwo bwakufata bikakugira intuzo, umugome gutyo ku mutima, ugafata umwana wawe umwe w'ikinege ukagenda ukamujugunya. Uzi ko niyo waba uri umukene wabuze aho uryama, utafata umwana ngo ujye kumujugunya mu gishanga nka kiriya? Ariko igihe cyose wari ufite intambara. Intambara gute? Oya, gute oya, wafata mushiki umuntu wanjye. Umuntu w'umwana. Tuza. Reba ukuntu wamuzanye karakana kangana. Tuza Uzi ko mu- njyewe binambabaje. Ko wari umumereye nabi nawe, ko ari uko nyuma waje Umuntu w'umubyeyi ungana gutya. kwisubiraho. Mushiki wanjye, nyumva ndakuruta. Oya, nyumva ndakuruta. Pacifique ntagira icyo avuga. Reka nkubwire rero madamu, twakugiriye neza na bashiki banjye, uri kumva yuko byababanye ibibazo barera umwana bagira ute, none bari kumva kubw'uwo mwana bitashoboka, ariko bagize neza, mwagize neza, muramurera, mumushyira mu ishuri, ntamusubije umwana we ko mama we abonetse, ubundi Imana ikazatwihembera cyangwa se nawe ikazabimubaza. Pasi, wihangane, dore ukubitanye n'ibibazo n'ukuntu wari wambwiye ko ari ibyishimo gusa, ariko buriya ndabumvirije numva ibintu muvuga, murabizi ko Tutavuga, tutavuga. Ariko buretse mbanze mvuge, ntabwo mwigaraguye mukavuga nk'abihorera. Mushiki wanjye asigaye agira amahane. Reka nkubwire, ariko uramuzi. Muhire ari ahangaha, yamusize afite imyaka 3, hashize imyaka 4, hafi 5. Reba umwana uko angana, kimwe n'uko atamwemera. Ibyo byose muri kubivuga mwibagije ko Muhire ahari. Wenda ese ubundi mubwiwe n'iki ko Muhire ari bwemere kuva? Umwana wanjye ntavuga ahaha. Mbese undi arahavavana umwana uyu nguyu aramuzi se ubundi? Kuki yagiye akabaho neza i Kigali? Reba imyaka ishize yose. Ni ubuzima, mushiki wanjye. Ubuzima bugatuma uta umwana wawe utwise amezi 9, ukamufata ukamujugunya mu bihuru nka biriya. Ko wagiye ukazana Muhire ukareba ko atasinziriye. Muhire. Se wagiye ukareba nimba yasinziriye, ukamwihora kigakomeza kikanahofara. Ubundi ugizwe na kobwa, nta n'inyana ari bukwereke, ntabwo arasinzira. Umwana wawe, ariko iyo wisinziriye, uyu muntu uramuzi? Ntabwo umuzi. Umwana wawe ntabwo wanyibuka, ni kera. Yamumenya ajya. Ntabwo akwibuka se? Ubwo urashaka uyu mwana kumubwira amarorerwa wakoze? Yarakuze cyane. Nta umwana wa ntabwo wanyibuka, reka ni kera, ni kera habaye iki? Nta umwana azayamenya nakura. Kera se habaye iki? Ngaho bimubwira. Kera habaye iki? Uyu mwana dore isoni ukuntu zimukora. Uyu mwana rega ni uwanjye. Uyu mwana ni uwanjye. Atamuhiye mama wawe si uyu nguyu uzi? Nta wundi. Uyu nguyu ari kuza kwiyitira mama wawe, nako reka tubyere uzabimenya warakuze. None ese urajyana na mama wawe cyangwa uremera kugumana natwe? We ntago nkuzi, uwanze ni uyu mama wanjye, wowe uzazuza unsura. Uzazuza uza kunsura. Mada rero umwanzuro dufashe ni uyu nguyu. Mwana wanjye uzajya uza kumusura. Mwana wanjye ngwino. Uzajya uza kumusura nta kibazo. Genda wiryamire mwihorere. Murakoze cyane. Kimwe nuko tushaka kuzasanga utari nyina. Hoshi genda. Ibiryo bya yese ngo niri. Yego mwana bro. Ngende isonze. Ibyawe byarangiye nushaka wigendere.